Harimo nanone kugashyushya Sulco TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi twabageneye ikiganiro cyo guteka, ariko njye mwumva ndi Josiane Iradukunda nk'uko bisanzwe mbibagezaho. Uyu munsi rero nkaba nateguye ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo amafi ya file cyangwa se ifi itagira amahwa, ziriya fi ziba ari umuhore gusa zidafite amahwa. Nicyo kiganiro nabateguriye uyu munsi. Uko wayategura ukayumutsa, ukaza kuyirya yumutse. Tuzerekana noneho n'ikindi gihe uburyo ushobora kuyiteka mu mazi ukakarisha ubugari cyangwa se n'ikindi kintu. Tuzagenda tubereka, ariko uyu munsi nshaka kubereka uko wayitegura yumutse. Rero tuze gukurikira turebe uko bayitegura. Turaza kwifashisha sereri, amavuta, inyanya, poivron nk'uko muri kubibona, igitunguru, sauce tomate, umunyu n'amata. Tugiye kubereka rero uko babitegura. Muze gukurikira. Wowe utarakanda subscribe, kandaho kugira ngo nitujya dushyiraho ikiganiro ujye uhita ukibona mu ba mbere kikigeraho. Rero muze gukurikira. Tugiye kubanza tuzinyuze mu mavuta zumuke, noneho tubone kuza kuzinyuza mu birungo byacu. Murakoze. Mu gihe dutegereje ko amavuta yacu ashya, tugiye gushyiramo hano amata make yashoboka. Ushyiramo amata make yashoboka. Ushaka wanayatumbi wanabyita gute, wazirazamo cyangwa se ukazirizamo, uri buze kuzitekana nka nimugoroba kugira ngo zize kuba zivanze neza neza, amata aze kuba yinjiyemo neza mu ifi yawe birushaho kuba byiza. Turaza gushyiramo n'umunyu. Noneho nyuma y'uko tumaze gucisha mu mavuta za fi zacu, tugiye kudushyizeho amavuta, tugiye guteka bino birungo tubone gushyiramo za fi zacu. Murazibona tumaze kuzinyuza mu mavuta. Noneho tugiye gushyiramo za fi zacu. Urabona ifi mu birungo rwose ni ibintu byoroshye cyane cyane rwose. Biba byoroshye ari kugenda wigengesera kuko iba yoroshye cyane. Wigengesera kugira ngo utayangiza ibipande byawe wagiye ukata. Mwakoze kubana natwe rero kuri iyi video y'uburyo watekamo izi fi uzumutse zimeze neza, ukayirya wumva ko kabisa ifite icyanga. Rero murabona ko byoroshye. Utarakanda subscribe uyikande, tugira ibiganiro byiza kandi pe uzabona ko utibeshye. Tugira ibiganiro byiza. Rero mukomeze kudukurikirana, mukomeze kureba ibiganiro byacu. Aho ugira ikibazo tubwire, comment zanyu zirakenewe. Kandi ni ukuri Imana ijya ikomeza kubaha umugisha ibyo ku buryo mugenda mudukurikirana. Imana ijya ibaha umugisha. Kandi nawe utameze neza uri kureba iyi video, Imana ikorohereze kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu umeze neza. Naho ubutaha rero njye na Josiane Iradukunda, Imana ibarinde. Bye.